M23 yo byanze mu mishyikirano barungira bakaza bakakurwanya gisirikare so barakomeye nani ngabo ya federeli ba nani ngabo za Fardc zishobora guhagarara imbere igisirikare cya leta ya Congo gifite ibikoresho n'amafaranga ariko nta discipline ihari ubacanaho umuriro abasirikare bagakuramo imyenda bakambara siviri bakiruka mu gisirikare ushobora gutsinda igitero ariko ntutsinde intambara nicyo cyabaye kuri M23 ubwa mbere bayikubita bafatanyije na special force yari iturutse muri UN yari irimo abanya Tanzania n'abaki bose barayirwanyije nyine batsinda intambara batsinda igitero batsinda urugamba ariko ntibatsinda intambara intambara ushobora gutsinda umuntu inyuma y'imyaka itatu akongera akazamuka cyane cyane iyo igituma rwano utagikuyeho ni avara nicyo niho nashaka kugaruka wavuganye kubera iki twarumvise M23 yaracecetse ubu ngubu biragarutse kandi basa naho yagarukanye imbaraga nyinshi kubera iki yongiye kubyutsa umutwe aka kanya ni iki kitari kugenda nuko ari amasezerano basezeranye ndetse bemera yuko yewe M23 ijya n'ikinshasa batangira kubiganira no kuba integra mu nzego za leta ariko batangira kubona yuko ibintu bitarimo gukora amasezerano ntabwo kisekede yashyiraho mu bikorwa barivumbura aka kanya kuki M23 y'umutwe nawo muri Congo udafite ibitekerezo nk'ibya bagenzi babo bo kuba bareka bashyira hasi intwaro ngo bajoininge leta nuko impamvu yo gushyira hasi intwaro itaraboneka iyo uri urumva do urumva kugira ngo urangize M23 bigusaba gukemura ibibazo bafite niba ari izo munsi zabe niwabuze icyuri batuze mu butaka bwabo ubarinde imitwe ibatera ubintegre muri sosiyete muri mu buryo busanzwe ikibazo gikemuke or imuzi ibaze muzi z'abakongomani zahungiye mu Rwanda ntabwo ari uko tubarambiwe ariko kuki president umwe avahunda akajyaho icyo kibazo ni gikemuke myaka 20 gashira n'ose utekereza ko twakuyabyara imana gute kwanga gucyura imunzu rezi cyo kirugo cyutacyumva ni kibazo cy'abacakubiri kongi maze gutera intambwe yo kumvikana n'iyo mitwe yitwaje intwaro kugiyegeze kuri M23 M23 kucyaca ku ruhande hazamo ibindi bintu byinshi niki gituma yiretira yiyegeza yo kuri M23 sinzi nta nabyita gutekereza kabiri ariko ubona ishaka brand de fer kwihagaraho cyane kuri M23 kurenza indi mitwe urumva M23 mbere barayibwiye mu mishyikirano murambi kasi ntwaro twumvikana uburyo bwa politike muzi kinshasa tuvugana baragenda baravugana babemerera kugira nibabikora kubera yuko hari abandi baturuka muri kivu ya majyaruguru bafite ikibazo cy'amacakubiri batayishaka badashaka kwigira imbaraga noneho aboga batayishaka bafatanya na FDLR bafatanya na zanyatura bafatanya n'iyindi mitwe cyane cyane bihisha mbamayimayi bakaza bakabwira leta y'ikinshasa yuko leta y'ikinshasa bakayibwa yuko maybe ikibazo si M23 ikibazo yenda n'u Rwanda rero biroroshye umaze kubona bo wegeka ibibazo bya ariko ikintu gihari nuko M23 mu biganiro byayo imitwe imwe yagiye babuzobinga leta ya Congo yabuzobinga imitwe yayo donc abayiyoboye bakajya muri leta cyangwa bagahabwa akazi na leta ibintu byabo n'ubusanzwe na nubwo ubona iyo mitwe ubona ntaki na gahunda ifatika bafite ariko M23 nibo bantu bavuga bati uburenganzira bwacu imunzi nibo bantu bavuga ibi n'ibi ubutegetsi bwiza hagaruke gahunda iyo mitwe yose irangire kandi yewe twebwe turahari nimudushaka no kudukora mu gisirikare nta kibazo
ariko aha hantu niba mushaka kwagaruka umutekano mukatwitabaza turahari tuzambare tuzinjira mu ngabo za Kongo turwanye imitwe ariko ahantu haba umutekano wa butegetsi bwiza icyo kintu ni ikintu cyoroshye ariko ikibazo gihari nuko M23 yo byanze mu mishyikirano barungira bakaza bakakurwanya gisirikare so barakomeye nani ngabo za FDLR ba nani ngabo za Fardc zishobora guhagarara imbere M23 ikomezwe n'iki yarakubiswe ku nshuro ya mbere nyine batsinda urugamba rwako kanya intambara cyakora wambwiye ko batayitsinze bamwe bahungira no muri Uganda aka kanya M23 kuki yagarutse ikomeye subundi kuki Kongo itabyize kuri Uganda ndese M23 igeze yoroha ikomezwa n'iki ndese bari abamakenga twabishyira kuri Uganda makenga avuga ikigande suko avuga ikinyarwanda se ni ikibazo cy'abarwanda phone none twe kunyura ibintu ku Rwanda babatutse nicyo kibazo kongo ifite cyo kibazo cy'amacakubiri ni kibazo kibi kandi kisege dakwiye kwitondera kandi akwiye guhagurukira kubigereka ku Rwanda ukavuga ngo yaje komeye gutuko ngo turarwana n'abarwande n'ukubeshya abaturage n'uko bayobya ni no kunanirwa gukemura ikibazo cya inventura urebe ko inventura itarangira inventura se niki ndaba kongomana bakura imbaraga se nibarya ay ku imbaraga tuvuga nagariza arizo uravuga imbaraga zisobanura imbaraga za gisirikare ziri guturuka he zituma kakanya no nigeze kukubwira kuri tweet nabonye ya leta y'ububanye ya ministeri y'ububanye n'amahanga muri Kongo yavuze iti intambara akakanya birasa nahitageze idasanzwe kandi abashobora kuba batera inkunga iyo mutwe wa M23 n'abanyarwanda dushobora no gufunga umupaka kuwa kane cyangwa kuwa gatanu leta niramuka igize iki bitangazaho kuki ububanye n'amahanga bwafashe iki cyemezo cyo gutangaza ibyo ngibyo ko intambara imeze ariko ibyo biroroshye niba barwana nabo bavuga babanesha ku rugamba bakaba bavuga ikinyarwanda biroroshye kubashyira ku Rwanda ariko M23 irakomeye M23 taraba na M23 kiri CNDP iyo barwana nkunda jewe nageze mu bigo byabo inshuro eshatu nkora na interview na nkunda makenga nakoranye nawe interview inshuro ebyiri ariko iyo ugeze ahantu hari nka detache yabo cyangwa ikigo cyabo ukareba ukuntu bambaye ukabona ukuntu discipline bafite ukabona ukuntu ibintu biri ku murongo mana kiriya ni igisirikare gikomeye ahubwo gikomeye yubareba ukareba ukuntu bameze buriya igisirikare ni ibintu bitatu imyitozo buri uko intambara igenda itinda M23 niko ituma abasirikare ba M23 bakomeza gukomera ku rugamba bagira experience mu rugamba yena bamenyera icyakabiri discipline mu gisirikare discipline imyitozo experience ufite ibikoresho ukubita buri muntu wese n'usore tegeza yuko tabonye mu muryango mufite fano besi yanyu abantu batekereza mu njyana imwe ese utekereza yuko Ukraine kubifashe uburusiya hari bakaba barwanaga agaturabwe ari ikihe kibazo nuko uko nabitekereza ku bwanjye hari ugukunda hari ukubakunza igihugu cyabo kuburyo nta muntu waza kukibashyizeho yiboneye bashyize hamwe baragize akaba babona ibikoresho bikomeye bituruka i Burayi bigezweho bakaba bashobora bashyize hamwe bafite discipline ni ahantu bigaragara yuko bagenda bakajya mu baturage nambari barangira bakajya mu baturage bakarwanirayo oya wowe icyo ugomba kumva ni iki discipline ni ikintu gikomeza igisirikare M23 iri kurwana kakanya ikurwana na Monisco ifatakanyije na Fardc ndetse na FDLR nkuko M23 nayigenda ibivuga nyuma bakavuga bati uburyo M23 iri kurwana ifite discipline nk'inkotanyi kandi nta muntu ufata mugenzi we ngamumira bire n'imico ye yose none se uratekereza yuko Kongo tujye mu mitwe ya Kongo ubundi FDLR ubugayo FDLR
irwana nka Fardc niyo mpamvu bayitabaza yenda kugira ngo bareye kubatsimbura abagenzi FDLR irarwana yo ayiha ibikoresho irarwa umunyarwanda wese aho yaba ari hose yabavuga rumwe n'ubutegetsi atavuga rumwe n'ubutegetsi ariko apfa kubafasha imbunda ntabwo wamutsimbura ni wamutsimbura ariko M23 n'abakongomani ariko bavuga ikinyarwanda turabuze gute ururimi na origine ururimi na origine urubishakaho ikese bese wumvise abantu bavuga ururimi rumwe ntabwo wumva bese uratekereza yuko bamakenga batamenyereye intambara amakenga bo ni babi cyane barayimenyereye rwose kandi baranakora fata makanika washinze umutwe we watwirwandeho uratekereza yuko FRDC ni yabuteye se yigeze imutsimbura se ariko sha ari uzi ndose uratekereza ko FRDC yatsimbura makanika ese umuntu ngubu intambara M23 igezehe igisirikare cya leta ya Kongo gifite ibikoresho n'amafaranga ariko nta discipline ihari ubacanaho umuriro abasirikare bagakuramo imyenda bakambara civili bakiruka bakaba bihishe bagatanga gahenge k'igihe gito araba bakasubira mba civili ukanamunyira rimwe guhinga cyo ni ikibazo gikomeye enacyo gituma FRDC rabo ngubu ejo bundi bagira ejo bundi bajugunya ibisasu mu Rwanda bari barimo kugaba igitero muri riya site y'ibirunga za Nyiragongo ariko Nyiragongo ari bajyaye banyura kuri kote ya za Nyamuragira binjira batekereza yuko yenda M23 yenda ari abantu baturuka mu Rwanda cyangwa iki guko bitekereza yuko ramforo bayikora mu Rwanda urayibura ahubwo bisanga mu Rwanda batangira kujugunya ibisasu hano mu Rwanda yagiwe actual amakuru amwe n'umura ku bantu bama makuru nuko ingabo 200 z'abakongomani zafatiwe ku butaka bw'u Rwanda habaye ibiganiro kugira ngo zirekurwe 200 urumva bakuru baba ni kompanyi ni benshi cyane ubuza abo bantu bafatwe kandi biteguye urugamba bari no mu rugamba 200 bafata gute 200 ni bisha bafite intwaro kimwe cyose niyo ndakwereka ikibazo cy'ingabo za Kongo ibintu byo kuza ukavuga ngo wabatoje wabashyize ariko akesha abakongo bari kubakuramo ubukongo bane biragoye ku rugamba Tshisekedi wari watangiye inzira y'amahoro ari gutekereza iki Gubo M23 yafunguye intambara kuri access enye access urazumva ahantu hane hatandukanye Bunagana barwanye kujya saa mbiri za mu gitondo amasasa baratuje abaturage 5,000 bahungiriye Uganda tuvugana bahunze abaturage bahunze icyo ni icya mbere tugaruke hano za hafi ya za Nyamuragira hano kuri wa musozi wambwiraga hano kuri iki kirunga cya Nyiragongo kuri iki kirunga cya Nyiragongo bagabye igitero birangira ahubwo igitero cyagabwe muri za Nyamuzanuza za Nyiragongo kiriho kimanuka gifata umuhanda uva Rucuru ku birometero 15 kigoma berekeza Goma Goma tayari yagitangiye kujya iyo yakiri impunzi 900 urumva tayari urumva n'ubucuruzi goma n'ibintu ntabwo umwuka umeze neza icyo bakishye muri goma access ya gatatu bazengurutse ikigo cya Romangabo saa 10 nagiye kuryama nijoro bamaze kuzenguruka ikigo hasigaye kugifata cya Romangabo nuko utazi ikigo cya Romangabo cyo kivuze nicyo gicumbi cya special forces z'abakongomani ikigo kimwe kiri Katindo ikindi gikomeye kiri Rumanga so inambara iriya iva kuduza kuri access yo ku musozi uyu nguyu wanuzaho nakubwira ngo wazanyira gongo urasatiraga ikigo cya Katindo Rumanga biri ku kibazo Bunaganiri ku kibazo Rucuro yose za Cyanzu za Nuza hose bavugaga abakogobane ni barahafata
bahateye ibibombe M23 bange havuye Fardc hagabe igitero cy'abasirikare bo ku butaka bageze barakubitwa bahungira muri Goma noneze ubwo biragenda ikibu igisubizo kiradukumvikana naba niba aramuka batumvikanye M23 ifite imbaraga zingana gutyo iri kugenda gaba nyine n'ibitero impande n'impande birarangira gute mugiye bataye irarekruta benshi igaba igitero gisesu ku buryo ishobora no kugera Kinshasa cyane noneze se independi yari igiye gufata Kinshasa nese nkunda bamufashe gute ariki ndetse rutekereza ko nkunda bamufashe gute ako zigundu kuri yarameze munda ntabwo aragisigari ku burenganzira gusa ngo bw'aba bwa bene wabo gusa hariya no kujya ngo haze ordre avuze ati iki kibazo cyose gituruka ku butegetsi bubi afite gahunda yo gufata Kongo kandi yari kuyifata ngundu urusegundu basangira byibuka aza kukumvikana ngundu Ibyo byose by'intambara havuyeho mu butu kubwo intambara hagiyeho Laurent Désiré Kabila bose ni bamwe abo ni bamwe yo umuhungu we Joseph Kabila ikindi Kongo ashyizeho Tshisekedi Kongo kuki batigira kuri ayo intambara mu myaka 26 kivu ya majyaruguru na kivu ya majyepfo nta kandi kanzenya kuri Kongo kanzinya ariko kavamo ibibazo bikomeye Aka ibyo bibazo byazajya kugera iyo twarebye. Uzikubura ikisha saba kakubwira kivu ya majyaruguru ukuvugwa ari intambara. Ntabwo babigufa. Kubera ubunini bw'igihugu kinini. Ubuse tarega ahantu ubungubu M23 imaze gufata. Garagara g'u Rwanda. Niki kiri gutuma Tshisekedi aherekeza amaso noneho ngo kuri ubu ngubwo Tshisekedi asa n'uwaherekeje amaso cyane nuko abantu yasuzuguraga ntabwo bikikunda burandi kimbundi maze sinemera imirwano sinashyigikira violence ariko abantu niba mwumvikanye nimwumvikane ushyira ibintu mu bikorwa ariko gutangira kuvuga ukabishyiraho umukono warenza ngo kubishyira mu bikorwa biragoye ubuvuga iki se Nese wemeye ibintu bigoye gushyira mu bikorwa byemereye iki? Ubwiye abantu gushyira hasi intwaro barazishyize hasi. Ibyo irangiye n'ubikoze. Kandi M23 yamubwiye ibintu byoroshye amasezerano na Nairobi. Basi niturangiza kumvikana twe turahinduka umutwe wa politiki. Yewe n'abasirikare bacu basubize mu buzima busanzwe n'ubagira abasirikare. Abo ushaka wumva ubafate rwose abo tumva yego mufite itegeko ryo kudafata imi abantu b'imitwe ngo bashyire mu gisirikare cya leta kwera n'ugundo two dushyire mu gisirikare umuntu mu buzima busanzwe mutu demobilize ariko mucyure ababyeyi bacu mucyure munsi cya kabiri muduha umutekano icya gatatu dufite uburenganzira mu bya politike natwe mutwemere tubishyaka cyane ko n'igihugu ari icyacu tugisangiye none se mu gihe cy'amahoro uzajya wemera abarwandafone bari muri Congo yuko ari abakongomani intambara nivuka uti nyamara n'u Rwanda rubiri inyuma kwari ukwibeshya ikindi cya kabiri hariya muri kivu y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo hari amabuye y'agaciro hari ibintu bikomeye hari imitwe myinshi rero ihungabanya umutekano ibyo bintu rero byose ingabo za leta zirashaka ko Tshisekedi tubona asa nkaho afite igitekerezo cyo kuvuga ngo iriya mitwe zahirwanya gisirikare nyitsinde I don't see it coming ntabwo ntekereza ko bizamukundira se mugabe iyi joint y'igisirikare cya ES ntabwo ubona hafi ko bashobora kuza gutanga support kuri Kongo batanga support bakazaga kubita M23 ikafaho ntabwo yafaho M23 ni igitekerezo eh gute nduse ntabwo abantu bafite ibyo barwanira ntabwo umva ko ari ikibazo cya ideology n'abantu kandi kugira ngo uzabamare ntabwo abamara none se ubundi gese numva
ubundi se kibazo cya inventura wa mugani cyakemutse kidakemuka bakumvikanye se ni kintu cyoroshye bakumvikanye wacyuye abaturage baranze ukabaye uburenganzira bwabo bagatura ukabaricunga bakagera amahoro niba utabishoboye kandi wabyihore basi mukumvikana ukabashyira mu gisirikare bakawicungira ese mu makanika na hamwe na twirwaneho nibacuze abanyamurenge n'ese ubu tuzajya tugera buri gisirikare buri mutwe ushinzwe gucunga ubwoko runaka kubaka igisirikare cy'igihugu ni ikintu gikomeye ariko ahangange ntago ndibuze gutera ibuye cyane Kongo niba umbwiye ko muri kigo y'amajyaruguru hari amabuye y'agaciro kandi naniho tubona imitwe myinshi yitwaje intwaro ariko se kitarangira se wowe nyine se wowe nyine ari amabuye kandi Kongo ari nini zakatanga nari yose kukira rero hari yaguma imitwe yitwaje intwaro kandi kahaguma ugasanga batajya gushakira nahandi kuki nuko haje ni kibazo cy'amacakubiri ubwoko kwibasira abandi haje ni ikintu cyo kuvuga ngo abantu bose bavuga ikinyarwanda n'abanyarwanda iyi ntambara rero iraza kutanga uwe murongo iraza kugira iyihe sura kuri abayobozi bari batangiye kwiyubaka kayizi se harakorwa iki bumvikana reka ikibazo cya Kongo ni cy'abakongomani ubwabo bakikemure kandi birinda ibintu byo kugereka intambara ku Rwanda Rwanda rushatse kujyayo rwajyayo cyane cyane ko bari bafite impamvu zo kujyayo zihe FDR yararangiye ryari yagiye bari bari mutabo bacyuye bashizeyo niko ubutasi ufite bukubwira n'amakuru mfite nayo so ibintu byo kurangira byiza FDR yarangiye mu bitekerezo byawe ariko FDR hari kandi akomeye none se M23 nirimo gutaka yuko FARDC ingabo za Kongo zirimo gufatanya na MONUSCO nubwo M23 irimo kwirinda kuyanga tarasa MONUSCO nyatura na FDR nkuko DRC nayo ivuga ko M23 iri kufashatanya n'u Rwanda byose no gushishanya kako ari nyine brand effet no kwi ni politique buri wese baravuga ati urura ruhande rurafashwa naba ntamwe ariko mufite FDR iri kugira ngo impamvu yo kurwana nyine komeze ndese niba kiseke datekereza ko M23 ifashwa n'u Rwanda reka none dusa nababyemera da igeza azavugana na president Kagame ese kuki atavuga ati mufite ikihe kibazo nose diplomasi maze iki nese M23 yatangiye kurwana na kiseke dataraza ku butegetsi nese kuki nese president Kagame yaba yanga kiseke yanze Kabila yanze n'iki aya makimbirane yose ahora muri Kongo gusimburana ubutegetsi bamwe bavajya abandi bajyaho abakongomani ubwabo kuki batarabasha kubona umuntu ubakemura iki kibazo ikibazo ni eta inzego za leta ntabwo zikomeye muri Kongo igisirikare ni gikomeye kimeze nka association y'imitwe ntabwo agarura umutekano mu gihugu ufite igisirikare giteye kuriye igitekerezo cy'ingabo za Kongo ni kibi from the beginning cyubatse nabi ntabwo wagenda ugufate batang for uje dufate za mayimayi janvier ya kutumba murere ibikiza ufate di bitwe uyintegre muri muntu z'igihugu mu mirwanire nibashyize hamwe nibahagarara nanubwo bumva nicyo barwanira nibiki ubwigitse ngabo zazikomandiga zitsindira urugamba ntabwo